بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مري دروس جنب السيم مصمت قاتي قوية أجانينا رمضان تريكم يا ويموسي إن شاء الله نشيخ هارون هاتي كمانا أهو أريب تغاني لزكو بجاني ني بسيب ورراء وسيب جنب السيب جانجي زا إجسيب نمغاني ريروي كجران قد تغامتك إن شاء الله تكون في إبجاد تغوري، فلتتفضل مشكورا شيخ. نعم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، يوشي ما سبحانه وتعالى من مكوي فريزا إموات محمد صلى الله عليه وسلم أما هرو نمجشا مكونو شيه يا ببوزي أجرانغو تغاني إري مري منوتا مكيا كوجانجي زا إلي سيو واوندي واسيبجي أربيو تكويتا مفطرات الصوم كيانغو سي مفطرات الصيام موسيرام مكون الله سبحانه وتعالى في القرآن كتب عليكم الصيام mategetswe kuba mwasiba ukwezi kwa Ramadhani. Ukwezi kwa Ramadhani gufite nanone ibyangiza icyo gisiba Allah subhanahu wa ta'ala yadutegetse kuba twasiba. Mbere na mbere mu byangiza igisibo cya wa wundi wasibye twavugamo al-jima', ni ukuba umugabo yabonana n'umugore we ku manywa ya Ramadhani. Bivuga ati iyo umugabo yabonanye n'umugore we ku manywa ya Ramadhani, iki ni ikintu cya mbere kimwangiriza igisibo nk'ukuntu byaje muri hadisi y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qala ya rasulallah halaktu halaktu فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما شأنك ويمغابو منياكارو هادالي غاراغaza yuko iyo wasibye yabonanye n'umugore we bimubimwangiriza igisibo. Uyu mugabo yaje kwa Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم atakambira Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم amubwira yuko yabonanye n'umugore we ku manywa ya Ramadhan. Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم yaramubajije ما شأنك ese byagenze gute. فقال وقعت على امرأتي uyu munyacyaro yasubije Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم yuko yabonanye n'umugore we ku manywa ya Ramadhan. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هل تجد ما تعتق الرقبة. Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم aramubaza ese ushobora kuba wabona imbaraga n'ubushobozi bwo kuba wabohoza umucakara. Wa munyacyaro asubiza Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم la, abwira Mtume Muhammad yuko atabona ubwo bubasha cyangwa se atabohoza umucakara. Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم aramubwira هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ إذا أشرق واسيبا أميز أبيري أقول كراني ومغوم يكارو أسلسمت محمد صلى الله عليه وسلم يوكو أتابباش. إي حديثي ني حديثي تغرغر زيوكو بتيموي كان داري حرام واسيبي ويابونا ننمو غريوي كمامو رمضان. Mu gihe ibi ngibi byaramuka bibayeho ni uko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nyigisho ze uyu nguyu agomba gukora ibintu bitatu. Mbere na mbere agomba gukora tauba akicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ku gikorwa yakoze cyo kubonana n'umugore ku manywa ya Ramadhani kandi bibujijwe. Icya kabiri ni uko agomba gusiba uwo munsi yaba yarabonanye n'umugore we. Hanyuma icya gatatu ni uko agomba gutanga ikiro, kandi ikiro mu kugitanga ahangaha abikora bitartibu
بيكوري كرانيين هوكم جاجي مري حديث نوي مانا محمد صلى الله عليه وسلم إكامبري كوبا يا بوهوزا ومشاكرا مجي بيتا مشوكرا كوريكو إجي تاعتو نحابا شاكرا باتيباهو أقوم بغسيبا أميز أبيري أكوري كراني iyo gusiba meza ku abiri akurikiranye atabiwashije ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaragaje yuko uyu nguyu agaburira abakene 60 kuri buri mukene akamuha nisfu sa'a abamenye bagaragaje yuko nisfu sa'an igereranywa hafi n'ikiro kimwe n'igice iki ni ikintu cy'ambere mu byangiza sawmun cyangwa se mu byica igisibo cya wa wundi wasibye kuba yabonana n'umugore we ku manywa ya Ramadan. Icya kabiri ni al-it'am ni ibiribwa. Byaba ibinyobwa, ibiribwa, ibi byose iyo kigeze mu nda ya wa wundi wasibye bimwangiriza sawmun. Nk'uko byaje muri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala igaragara muri surati al-Bakara aya y'ijana na 87. الله سبحانه وتعالى أتوجه من القرآن وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ الله سبحانه وتعالى مكتوب جيرا أما تيجي فو أجاني نيجي سوى رمضان الله أتوجه تنقو وَكُلُوا وَاشْرَبُوا مُزَارِجِ كَانْدِ مُزَانْوِي حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. كجزا إجيه مشورة قوامها منيا بطان دوكانيا ومجو ومانوا لتنمي جيما ويجورو. يو أبي مرامانا باباشيش بطان دوكانيا إبيبيه بيبيري إجي سيبو كريبو أباري تيجيكو. نانوني الله سبحانه وتعالى مري آيا أتفيرت إجيه صوم كانوا سي إجي سيبو جيتانجي جيسيو جيتانجيرا يو الفجر ينجي أيضا الله سبحانه وتعالى تجرى مري آيا كجيزا إجيه مزارج مزاوين كجيزا إجيه مشوه بطان دوكانيا ومكو ومانوا لتنو ميشيما ويجورو هنيما تنغو مزاسيبا كجيزا إلى الليل كجيزا إزوبا ديرين bivuga yuko iyo umuntu ari hagati ahangaha ku manywa ya Ramadan biri muri bya bindi bimwikira sawmun tugende kuri ayan igaragara muri surati al-Bakara ikindi kintu cya kabiri cyangiza sawmun ikindi cya gatatu cyangiza sawmun ma kana bi ma'na al-akli wash-shurb ni ibintu byose bishobora kuba byafata umwanya w'ibiribwa ndetse n'ibinyobwa muri ibyo ngibyo twavuga nk'inshinge bishobora kuba zakoreshwa kiriya gihe umuntu aramutse akoresheje inshinge zigaburira umubiri kiriya gihe igisibo cye kirangirika kubera yuko izi nshinge ziri mu bintu bimwongerera imbaraga kandi bikanagaburira umubiri kiriya gihe n'ahantu haba atandukanye na wa wundi wariye ku manywa ariko nanone ahangaha tanbi nuko mu nshinge abantu bashobora kuba bakwitera hari inshinge zitagaburira umubiri nk'inshinge za insulin cyangwa se babandi barwaye diabete bakoresha izi ngizi ntago zica sawmun cyangwa se igisibo kubera yuko zidafata umwanya w'ibiribwa cyangwa se ibinyobwa ariko izindi nshinge zose zishobora kuba zakoreshwa zigafata umwanya w'ibiribwa cyangwa se ibinyobwa iki gihe byangiza sawmun tugende kuri aya Allah subhanahu wa ta'ala igaragara muri surati al-Bakara itubwira igihe tugomba kurya n'igihe tugomba gutangirira gusiba ndetse n'igihe tugomba kugeza dusiburutse mu nshinge twavuga yuko zagaburira umubiri matalan urugero ni nka serum iyo umuntu wamuteye serum kiriya gihe ntabwo asiba afata hukmun y'umurwayi ikindi kintu cyangiza sawmun twavuga yuko ari إخراج الدم الحيض نقوى أمغورين يا جمو ميهانغو أري مكويز في رمضان كمانو رمضان مثلا أمغوري أتانجي بسيبان أجيهي ساتين دان أبوني ميهانغو إتجيهي ويونغويون إجي سيوكين تيرانجيكان إتباكي مريبا نقوى أغومبا كويشورا أوري أموز
نبجونا نوني تجند كوري حديث نوى مانا محمد صلى الله عليه وسلم يتوب جرايوكون أليس نتوى محمد صلى الله عليه وسلم أو أتوب جرايوكون إسي واوندي واوني إميهانغو kuriwe ntabwo abayemerewe gusayi ndetse no gusiba. Ini hadisi ya Abu Sa'id al-Khudri yaje mu gitabo cya Imam al-Bukhari itubwira yuko wa wundi wabonye imihango kuriwe ntabwo abafite sawmun mukuntu atabafite iswala. Bivuga yuko iyo umugore yabonye imihango ku manywa ya Ramadhani biri muri bya bindi bimwicira sawmun cyangwa se bimwangiriza sawmun, ikiba kimureba ni uko uyu munsi aba agomba kuwishyura. Mu bindi bintu byita sawmun ni attaqayyu, ni kuba umuntu yakwirutsa. Aha ngaha hari itandukaniro riri hagati yo kwirutsa ndetse no kuruka bijyanye n'uburwayi, nk'uko byaje muri hadisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu muri hadisi n'uwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atubwira yuko man zara'a al-qayd wa huwa sa'imun akaruka kandi ari mu gisibo falaysa alayhi al-qada. Uyu nguyu ntabwo gisibo cye cyangirika kubera yuko ni indwara cyangwa se yarwaye akaruka cyangwa se yagize isereri akaruka. Uyu nguyu ntabwo isawmu cyangwa se igisibo cye cyangirikana. Wa man istaqa, ariko wa wundi uzirutsa ku bushake akaba yafata ikintu akagishyira mu kanwa kugeza ubwo kigeze mu muhogo we akagarura bya bindi biri mu nda ku bushake cyangwa se amdan alayhi al-qada, uyu nguyu nuko agomba kuzishyura uyu munsi kubera yuko yirutishije cyangwa se yarutse ku bushake. Bivuga ati mu bindi bintu by'icyo sawmu twavuga yuko harimo attaqayyu, ni kuba umuntu yakwirutsa ku bushake ariko bimuturutseho. Ariko bitamuturutseho ni uko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agaragaza yuko uyu nguyu akomeza igisibo cye kubera yuko ntabwo biba byamuturutseho, ahubwo ni uburwayi cyangwa se n'izindi mpamvu zishobora kuba zamubaho cyangwa se zaba zirimo ziramubaho mu mubiri we cyangwa se imbere mu mubiri we. Mu bindi bintu nanone twavuga yuko byica asawmu ni inzalul mani, ni ukuba umugabo cyangwa se umusore yareba umugore kugeza ubwo intanga zije. Iyo ibingibi bibaye nanone ibingibi biri muri bya bindi byica asawmu cyangwa se igisibo cya wa wundi wasibye. Mu ncamake twavuga yuko ibingibi ari byo bintu bisa nk'aho abantu benshi cyangwa se bisa nk'aho bifata umwanya munini muri bya bindi byangiza sawmu cyangwa se byangiza igisibo cya wa wundi wasibye. Ariko tanbi, aha ngaha icyitonderwa ni uko hari bimwe mu bintu runaka ashya ba'dhu an-nas yadhunnu أنها من المفطرات وفي الصحيح ليس كذلك. مجوكرين هاري بيمن مبينون أبانو شاكوا باتيكا يوكون بيرمو إبجا بيندي جانجي إزا إجسيبو نيامارا مكوري سيكو بيميس مني بيون جي بيون توافقاما مثلا أروجيرون استعمال السواك نكوا أمونون ياكوريشا وروسو تيانكواسي ياكوي بروسا akoresheje mahjunu al-isnan, akoresheje colgate. Iyo umuntu akoresheje colgate akayisiga cyangwa se akaba yayikoresha mu buryo bwo koza amenyo ari mu gisibo, ibi ngibi ntabwo bimwangiriza sawmu. Ibindi bintu ashobora kuba abantu bakeka yuko byabangiriza sawmu twavugamo kandi atari byo, twavuga mathalan qatrun al-ayn, nuko umuntu yakoresha umuti wo gusiga mu maso. Mathalan urugero umuntu arwaye amaso, afite ikibazo cy'amaso, hari imiti afata ku manywa, iki gihe ibingibi ntabwo bimwangiriza sawmu. Ni kimwe n'inshinge za insuline, ibingibi ntabwo bimwangiriza sawmu cyangwa se ntabwo byica igisibo cya wa wundi wasibye kubera yuko izi nshinge ndetse n'iyi miti ntabwo igera mu gifu. Ni kimwe n'imiti basiga ku mubiri cyangwa se basiga mu matwi cyangwa se mu gutwi. Ibindi bintu bishobora kuba bakeka yuko byabikira sawmu kandi atari ko bimeze, muri ibyo ngibyo twavuga mathalan urugero
wa umuntu bamukura iryinyo wa umuntu wagira gute bamukura iryinyo halu bars yitingiki yo umuntu atamize ari amarason bakamukura iryinyo ntabwo biri muri bya bindi byangiza somu cyangwa se imwangiriza asomu ahanga najya ngo abantu babyiri cyangwa se mbahita mbi kuri bya bindi bashaka kuba bakeka yuko byabangiza somu nyamara siko bimeze ahubwo ibyangiza somu ni ibindi bintu twavuze kuba umugabo yabonana n'umugore we ku manywa ramadani cyangwa se kuba yarya ku manywa ramadani cyangwa se kuba yakwirutsa ku manywa ramadani cyangwa se kuba umugore yajya mu mihango ku manywa ya ramadani cyangwa se kuba umuntu umusore cyangwa se umugabo yareba umugore kugeza igihe yisohoreyeho ibingibi biri muri bya bindi byica igisibo cya wa wundi wasibye وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكجرا كيفازو جيتو يا شيخ وين لطقا موزا هم نواسيب يكو موا مكوز كو رمضان أكا تيكا نغا بغوري باتيكرا بغا بوابو أكا بوين دا كومفا أبوهم روي بريو كازا مكا ممزورو إسي إبنجي بينا بيو شورا كوا بيا كوشا صوم كيانوا نهاتشو بجات كوارا كجيسي وچمون نعم إبنجي بابجيتا شمول كيانوا سيبخاب ubundi umwotsi wa umuntu yakwihumuriza umwotsi waba ari umwotsi w'ibiryo cyangwa se umwotsi wa udi abasilamu barabizi bya bindi bacana mu nzu kugira ngo bizane impumuro mbi impumuro nziza ibingibi ntago byangiza igisibo ibingibi ntago bifata umwanya w'ibiribwa cyangwa se umwanya wa bya bindi byongera imbaraga umubiri umugore aramuka atetse akaba yakwihumuriza uriya mwuka ntago umwangiriza somu ni kimwe na parfait cyangwa se ni kimwe n'ibinyotsi dukoresha mu gihe twashize mu gitezo cyangwa se muri ubanyi kugira ngo inzu amazu yacu ahumure neza ibi ntago byangiza somu barakallahu fikum sheikh hanyuma hakaza n'ikindi kibazo kibaza gitse nk'umuntu wasibye kumanywa akaba yagira kwa kundi umuntu abafite inkorora akagira nk'igikorwa cyiza kongera akakimira ese ibi ngibi byo hari cyo bitwara igisibo cy'umuntu nami igikororwa ahangaha abamenyi benshi bagaragaje yuko igikororwa mu gihe umuntu yaramuka akoreye akagisubizamo imbere ntabwo bimwangiza soma usibyo ko ari n'imvugo igaragaza yuko ibyiza ni uko umuntu yagira gute ntiyagicira ariko ntabwo bimwangiriza soma ahangaha nshaka no kuba nakongeramo nanone muri bya bintu twavuze yuko bitangiza soma hari ibyo bita adawa ulghara hari ya miti dukoresha tunyuguza mu kanwa iriya miti dukoresha tunyunguza mu kanwa mathalan urugero umuntu ashobora kuba arwaye mu kanwa afite ibisebe kwa muganga akaba aramwandikiye iriya miti nanone ifata hokmon y'ibintu bitangiza somon ni kimwe n'igikororwa mu gihe umuntu ashobora kwakivana mu nda akakikaza ibyiza ni ukugicira ariko nanone aramutse akimize ntabwo bimwangiriza somon naam hanyuma ku kijyanye nanone n'ikibazo kindi abantu bajya bakunda kubaza cyo gukoresha umuti wo mu maso n'umuti wo mu matwi ese ibi ngibi byo byakwangiza somu y'umuntu nam imiti yo mu maso ndetse n'imiti yo mu gutwi ntabwo byangiza somu kubera yuko ntabwo bifata hokmon y'ibiribwa cyangwa se ibinyobwa cyangwa se ibyamanutse mu nda ahubwo ya miti ifata hokmon ibigaburira cyangwa se ibitunga umubiri ibyo byangiza somu barakallahu fikum sheikh nanone hari ikibazo abantu bajya bakunda kwibaza se nemereye koga ku manywa nasibye nkaba najya koga nko koga muri hari ukoga muri dushe hari no koga muri pisine nam koga muri dushe ibi byo nta kibazo kirimo koga muri dushe niyo umuntu yasibye akaba yakoga muri dushe ntabwo bimwangiriza somu hanyuma ku bijyanye na pisine nuko mu gihe umuntu yakoga muri pisine ari amazi ashobora kuba yamira muri pisine mu gihe yakwinjira mu nda ye bishobora kumwangiriza somu ariko mu gihe amazi yatamanuka mu nda ntabwo byamwangiriza somu niyo mpamvu mfite Muhammad sallallahu alayhi wasallam atugira muri hadisi umwe muri mwebwe naba yasibye ntakajya ashoreza cyane amazi mu mazuru ye kugira ngo atamanuka mu nda ubwo tubona agiye koga muri pisine akaba yamira ari amazi bishobora kuba byamwangiza somu ni byiza mu gihe umuntu yasibye ni kuba yakwirinda kuba yajya koga muri pisine ariko ntabwo bimwangiza somu mu gihe ashobora kuba yagira umutekano w'igisibo cye ndetse no kuba amazi ashobora kuba atamanuka mu nda
نعم شيخ الله amwishimire shekhe kubibazo giye dusubiza abavandimwe baba bafite akagira n'ikindi kibazo kibaza giti se wa mugore watetse muri ramadhani kandi agatekera abantu nawe yasibye ari kumanywa ashobora kumva umunyu cyangwa nkuko bajya bakoresha ikimamiyo cyangwa akagira uburyo ashira ku rurimi kugira ngo yumve ko umunyu wakoze nam imvugo za mwinga tayo ko mugore mu gitekeye umugabo we cyangwa se umuryango nashaka yakumviriza umunyu ntabwo mwanyiza soma Naam kadhalika hari kindi kibazo gito y'abantu bajya bakunda kwibaza se kubyuka kubashakanye babyukanye janaba wenda babonanye mu ijoro barasinzira kugeza ubwo subhi yinjiye bagifite ya janaba batarayoga ese muri ramadhani bakomerezaho bagasiba cyangwa se uwo munsi bapfuye Naam izi mvugo zo zirimo khilaf ariko qawl raje cyangwa se imvugo ifite imbaraga nuko igaragaza yuko abanga baramutse babyukanye ijanaban kugeza izuba ryarashe kigiye nta isomo yabirakirwa ariko ibyiza kugira ngo abantu babe muri khilaf mu gihe iki gikorwa cyaramuka kibaye nuko abantu bakoga cyangwa se bakoga ijanaban kugira ngo bave mu murongo wa khilaf ariko nanone mu gihe umathalan urugero hari igikorwa bakoze nijoro bararyamye alfajiri basanze izuba ryarashe cyangwa se igisabo cyatangiye ikigiye ntago bibangiza somo ikigiye ntago bibangiza somo ahubwo baroga bihutira koga bagakora ibada bagakomeza igisabo cya wallahu ta'ala barakallahu fik shekhe kadhalika hari kijyanye no gukanuka mu kinyarwanda bita ngo no gukanuka amaraso kuba yava mu mazuru nko kuma nk'umuntu yasibye ese ibi ngibi bimeze bite kuba sibye ru'ab cyarawe byita ru'ab yo umuntu yasibye akaba yakanuka cyangwa se amaraso yaba mazuru biba abandi badashaka kwasonjirwa gukanuka bishatse kuvuga cyangwa se kuba umuntu yagenda kuzuba izuba rikaba ari ryinshi nakajya kubona kabona amaraso aramanutse mazuru ibingibi ntago byangiza igisibo cyangwa undi wasibye Allah mwishimire shekhe kuri ibi bibazo bitandukanye abavandimwe baba bafite ari kugenda dufasha kuba twabasha kuba twayibonera ibisubizo kadhalika ari n'umuntu wibaza tse ndamutse ngize agahinda ko gutekereza ibyambayeho kera nasibye ariko manywa nkarira cyane amarira menshi ese ibindi bya kwangiza igisibo ntabwo amarira yangiza igisibo nawe amarira ntabwo yangiza igisibo Allah mwishimire yo shekhe cyari ikiganiro kijyanye na incamake ku bijyanye n'amategeko y'ibyangiza igisibo ndetse n'ibisiburura umuntu na bimwe mu by'abantu bibeshya ko bisiburura kandi bidasiburura dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kuzaba muri babandi bisibo byabo bizakirwa ndetse bakazabona ibihembo by'ibisibo byabo sinzi niba hari ijambo rigufiya cyangwa si inama ngufiya wahereza abavandimwe badukurikiye mbere yuko dusoza shekha Naam inama naha abavandimwe bacu bijyanye n'ibyangiza igisibo nuko banagomba kwitwararika bagatinya Allah subhanahu wa ta'ala ibyo bakora byose no kakora Allah subhanahu wa ta'ala bakamenya yuko uku kwezi kwa Ramadhan ari ukwezi Allah subhanahu wa ta'ala yashyizemo imigisha myinshi kandi ikindi ibingibi twavuze mu ncamake hari izindi masala cyangwa se hari ibindi inyigisho zitandukanye abamenyi bagiye batandukana ku bijyanye n'ibyangiza igisibo byose ntabwo twabivuze ariko mu bisa nk'aho bikomeye cyane abantu benshi bagakwiye kumenya ni ibingibi twavuze muri video insha Allah nanasabira abantu ku Mana subhanahu wa ta'ala yuko yabakira igisibo kandi ikanaturinda kuba twakwisanga twagwe muri ibi byaha bishobora gutuma umuntu igisibo cye cyangirika amen turasoreza aha ngaha rero subhanaka allahumma rabbana bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته